mwariye isashi mwaramutse neza mwiriwe neza ku bandi ntuge kubaho ikaze mu munsi wanjye ni umunsi wanjye ni umunsi wawe haramutwe wiyemeje gufatanya urugendo rwo gusoma Bibiliya ku munsi tugeze ku gice cya kane cy'ubutumwa bwiza bwanditswe na hane nizeye ko wafashe umwanya wo kugisoma ugasoma utihuta wumva icyo buri jambo ribwira ubuzima bwawe ribwira ubugingo bwawe niba utaragira umwanya wo kuhasoma uze kuza kuhasoma reka tugendane mu mirongo mikeya nagerekeje gukuramo ariko ntutahire iyo ngiyo uze gusoma icyo gice cyose Yesu abahe umugisha ku murongo wa karindwi turahabona yesu arimo avugana n'uyu mudamu cyari ikiganiro kirekire bagiranye ariko yesu kugira ngo amwegere amwapurushe aramubwira ngo nk'utuzi two kunywa ibi ngibi biratwereka ko yesu yegera umuntu uwo ari we wese umuntu sosiyete itahaga ibyiringiro ariko yesu we akamwegera kugira ngo atangize ikiganiro mu by'ukuri si inyota yari afite yaye mazi asanzwe ariko yesu yifuzaga gutangiza ikiganiro n'uyu muntu ufite ubuzima busa nk'ikizira busa nk'ubutemewe muri sosiyete icyo dukundira yesu wacu rero nta muntu n'umwe asubiza inyuma yegera umudamu batangira kuganira ni ukuvuga ngo umuntu isi yita udakwiriye umuntu dushobora kureba tugasanga ntakwiriye yaciriweho iteka yesu warifuza kumwegera rero ubuzima sinzi ko bwakugende n'aho bwakugejeje ariko nanjye nkwere ko yose yifuza kugirana nawe ikiganiro arifuza kwegera ubuzima bwawe mukaba mwasabana ni cyo ku murongo wa karindwi ku murongo wa cyenda nuravuga ngo urasaba amazi ute kuri umuyuda nkaba umusamariya nukuvuga ngo bari bafite ikibatandukanyije muri aya moko yombi cyangwa se muri iyi mico ibiri itandukanye na none ikintu twakwiga kuri uyu murongo ni uko iyo umuntu yatangiye urugendo rwagakiza kubana n'imana neza adakwiriye kubaho ibintu bitandukanye n'ubwoko runaka nukuvuga ngo yesu ntigeze amunena ngo nuko ari umusamariya we akaba ari umuyuda ahubwo yaramwegereye niba warahaye yesu ubuzima bwawe abantu bose ni abavandimwe bawe cyane cyane abari muri kiriso yesu ni abavandimwe bawe uwo kugira amacupa ku na mukuru runaka yaranga ubuzima bwawe ku murongo wa cumi na kane aratubwira ngo unywe amazi nzamuha ntazongera kugira inyota kwakira kirisito by'ukuri ni ukunkwa kuri aya mazi y'ubugingo ni ugusohokera kuri aya mazi y'ubugingo kwakira kirisito by'ukuri bitumaramo inyota y'ibyisi bitumaramo inyota irari ry’uyu mubiri ryajyaga riduteza nakwifuriza ko kirisito yatura mu buzima bwawe mu buryo bwuzuye cya kintu urarikira kikakubuza amahoro kandi nyamara cyo gutandukanya n'imana niwemerakirisito agatura mu buzima bwawe iryo rari mu burundu mu buzima bwawe tugiye ku murongo wa cumi na gatanu yesu amaze kuganira n'uyu mudamu ikiganiro rwose kigeze kure ngo impakurayo mazi ko nawe uyumunsi waia iyta imzyoazi yak sanzwiziriiri niibanga ry'ubukristo butsinda iri ryo guhora umuntu ajya mbere mukumenya imana harijihe, idini, harijihe, placho, kristo, hari igihe idini hari igihe tukishuka ukumva ibyzi muri kristo biahagije aik ktky mudamu mazemva ikigaioesyamubwiye amazemaibyyomaziyubuing ama iytau gaiatnaza wumve kuri ayo mazi reka nawe gitonda n'umugoroba uhore wifuza kunywa kuri ayo mazi kugira iyo nyota burya bidutera no gusoma ibibiri kenshi, bidutera gusenga bidutera kwitabira amateraniro yera kuko duha dufite inyota twifuza kugira ikindi kintu tumenya kuri iyi mana yacu simbutse nanone gatoya nkajya ku murongo wa cumi na karindwi nanone icyo kiganiro bari bagikomeje yese amaze kumutuma umugabo we uyu mudamu arasubiza ngo nta mugabo ufite ndifuza kuvuga ku gukizwa no kwihanabyukuri ni uko tukemerera imana ibibi twabayemo hari igihe umutima w'umuntu ushukana umuntu akavuga ati ariko ngiye burya nta n'ibi binjira nakijijwe burya ntarenamubi cyane ariko ntarengwa ngo ko umuntu wese udafite kiriso mu buzima bwe umuntu utarababariwe ibyaha bye aba ari mubi rwose uyu mugore rero nakunze umutima w'ukuri ukuntu yahise aravuga ati nta mugabo ngira nyamara yararanye n'umugabo ukurikije amagambo yesu yamubwiye ariko ahinduka umunyakuri amaze guhura na kirisito mureke tuba abanyakuri imbere y'imana ntuyiryarye nturyage kirisito umubwizikuri kw'ibibi wabayemo kw'ibibi uhagaze uyu munsi icyo tuzi ni uko ari umunyembabazi kandi ahora yiteguye kutubabarira dukomeje gatoya ku murongo wa makumyabiri na gatatu no makumyabiri na kane bari bamaze nawe kugirana ikiganiro cy'imisozi yasengerwaho n'ahakwiye gusengerwa aho ariho ndetse aramubwira ngo abasenga bakwiriye gusengera mu mwuka no n'umukuri kuko data ashaka ko bene na bo ari bo bamusenga iri ni ibanga ritwereka ko ahangombwa ingenzi atari ahantu wasengera atari umusozi runaka wasengeraho atari urusengero rw'ibunaka wasengeraho icyangombwa ni ugusengera mu mwuka no n'umukuri ukaba mukuri ijambo ry'imana kandi ugasabana na data kuko data ni umwuka kandi ngo ashaka ko bene na ngabo abo ari bo bamusenga reka rero ntagire imbibi n’imwe igutangira ivuga ngo ngewe ngewe ibyemewe ni ngibi, ibyemewe mu by'ukuri ni ugusenga umwuka ni umukuri ntabwo ari ahantu ntabwo ari ku musozi runaka dukomeje nanone gatoya

ubundi buzima reka rero iminsi umaze ugendana n'imana ntiwicecekere ube nk'uyu mugore uvuga ngo ni muze murebe imana iboha umugisha kandi bagire neza reka nagize kumi mirongo mirongo itatu na kane aho yose yavuze ngo ibyo kurya byanjye ni ugukora ibyo wantumye ashaka no kurangiza umurimo we nkwingige kugira ngo umenye ngo hano ku isi uhari kubw'urugendo uhari nk'umushyitsi uzahaba mu gihe runaka ikindi gihe uzahava reka ubuzima bwawe ubushingire ku gukora icyo kirisito ashaka kandi wongere ugambire mu mutima wawe kuzarangiza umurimo we amahoro kuzanagiza urugendo amahoro Umwami umwamiyesi abagire neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe reka ijambo ry'imana rigira icyo rimara mu buzima bwawe Umwami umwamiyesi abagire neza kandi abiyereke murakoze